Inshuti namwe bavandimwe mwese dore hano kuri studio Umutware, nongeye kubasuhuza. Ni igihe wese ngera nk'abo bikorwa Freeman turi kuganira muri uyu mwanya, nkaba ndi kugira ngo mbahe ikaze neza hano kuri studio Umutware, cyane cyane mwese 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 aho muri hirya no hino ku isi, mwaba muri mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda, mwese mbahaye ikaze neza hano kuri studio Umutware. Uyu munsi ku itariki ya 7 Mata, umwaka wa 2020, ndagira ngo mvugishe mwebwe mwese mufite amasabukuru y'amavukiro kuri uyu munsi. Uyu munsi ni umunsi uri special kuri mwebwe aho muri hose, ariko impamvu ngiye kubavugaho nta yindi, ni uko uyu munsi uhuye n'uko ari umunsi wo kwibuka itsembatsemba ryakorewe Abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abatutsi, bikaba bituma mu gihugu uyu munsi ni umunsi utangira uko kwibuka. Ntago bari gukora cyangwa se nta bikorwa byo kwidagadura bikorwa kubera izo mpamvu. Ariko rero nkaba ndi kugira ngo mbabwire mwebwe bajene, mwebwe mwese mufite amasabukuru yo kuri uyu munsi, ntabwo mwigeze mugira gahunda n'amateka mabi twagize, amateka mabi y'igihugu. Ku bw'ibyo nkaba ngira ngo mbabwire nti: "Turabakunda, turabakunda, turabakunda." Uyu munsi ubabere umunsi w'isabukuru nziza y'amavuko kuri mwebwe mwese mufite iyi sabukuru y'uyu munsi. Turabasuhuje, tubateje imbere, turabasingije. Turagira ngo uyu munsi, nubwo bwose turi mu cyunamo, turi mu kwibuka, turagira ngo uyu munsi tubatere hejuru, tuba celebrating, niko nabivuga mu Cyongereza, twishimire isabukuru yanyu y'uyu munsi w'amavuko. Ntako bisa, mwaje hano kuri uyu mugabane w'isi, mwaje hano kuri iyi si, mwaje mumeze nk'imbuto, mwaje muri imbuto. Uyu munsi rero turi kugira ngo tubabwire tuti: "Turabishimiye, tubahaye ikaze, undi mwaka mushya muhire mwongeye kugera kuri iyi tariki ya 7." Turi kumwe, turi kumwe, turi kumwe namwe mwese. Nzi neza yuko nk'uyu munsi wowe ufite imyaka 26, wowe wavutse ku itariki ya 7 mu mwaka wa 1994, uyu munsi umaze kugira imyaka 26 kuri iyi si. Ariko kuva muri icyo gihe kugera uyu munsi, ntabwo ntekereza yuko wagiye ufeta cyangwa wizihiza uyu munsi wawe neza, kubera yuko bikubitiranira n'uko mu gihugu baba bari mu gihe cyo kwibuka. Uyu munsi rero ndagira ngo nkubwire ngo turakwibutse, turakwibutse n'urukundo rwinshi, turakwibutse tukubwira ko ufite agaciro. Kwibuka amateka y'igihugu ntibikubuze kwishimira kubaho, ntibikubuze kwishimira uyu munsi w'isabukuru y'umwaka mushya wawe. Byongeye gukubitiraho nuko uyu munsi isi yose iri mu kiriyo cy'iki cyorezo cya korona virusi COVID-19. Ku bw'ibyo abenshi turaziritse mu mago, ntaho tubasha kujya. Uyu munsi rero ndagira ngo nkwibwirire wowe uyu munsi uri kwizihiza ayo masabukuru y'imyaka mishyashya, yaba byari binshobokeye, nari kuva ahangaha nkahunga nkahunga iki kibi cyitwa COVID-19, ngahunga iki cyorezo cya korona COVID-19, nkifatira indege imwe twita Boeing 777, 777, nkigera ahantu hatari aka kaduruvayo, nkaza tukaba turi kumwe tukizihiza umunsi w'isabukuru y'iyo myaka ugezeho. Bishobotse naguruka ni Boeing 777, tukajya ahantu hose ushaka. Ariko rero ubwo turi kugira ngo tubabwire ko nubwo turi mu kiriyo tugiye kwibuka, uyu munsi wabere umunsi mwiza aho muri hose. Bajene, mubyibuke ko turabakunze, mubyibuke ko turi kumwe namwe. Ntabwo tujya kurira gusa, ahubwo turanishima, kubera ko uyu munsi iyo mutabaho. Harimo n'abatari kubaho uyu munsi. Ku bw'ibyo rero, mwishimire uyu munsi aho muri hose, kandi ntimuzongere kugira ipfunwe ko uyu munsi w'amavuko, uyu munsi w'isabukuru yanyu, ari umunsi mugomba kuba muri mu marira gusa. Hari ibyishimo nubwo bwose haba n'amarira. Abakurambere baratubwira ngo hano kuri iyi si hari ibihe byo kwishima n'ibihe byo kubabara, no kumenya ibihe twese tuba turimo. Njye nshobora kuba ndi mu bihe byo kwishima, wowe uri mu bihe by'akababaro, ariko ntabwo rero bitubuza twese gukora ibyo tugomba gukora muri ibyo bihe. Nkaba rero ngira ngo ngushimire, nkaba ngira ngo mbashimire mwe mwese muri kumva iyi message. Mugende, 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 mugende mwizihize amasabukuru meza y'imyaka mishyashya uyu munsi mugezeho. Ndabashimiye cyane. Abaje hano ku nshuro ya mbere, mwibuke mwiyandikishe, mukande aho hasi handitse subscribe, share, follow, n'iriya nzogera muyikande, kugira ngo ibiganiro byose tubagezaho tubisangire namwe, tubisangire igihe cyose tumaze kubitunganya. Kandi ndagira ngo mbabwire nti tugiye gutangira kujya tuba tuza live igihe kinini, kugira ngo dutangire dukomeze kuba turi kumwe namwe, dusangira ijambo, cyane cyane ko muri iyi minsi twese twibereye mu rugo. Abari mu rugo n'abandi bari ku kazi murahari, ariko abenshi bari mu rugo. So turagira ngo rero duhuze ibiganiro, dusangire ijambo, ntidupfushe iyi minsi ubusa. Murakoze cyane, murakoze cyane. Ni jyewe Singera Nkabo Bikorwa Freeman, hano kuri Studio Umutware. Umunsi mwiza, umunsi mwiza, kandi umunsi w'amasabukuru meza, meza, meza mwese.